twongeye kubasuhuza inshuti mudukurikiye turabifuriza ibihe byiza aho muri hose turabashimira kandi ko mukomeje kutugezaho ibitekerezo kugira ngo ibiganiro tubagezaho kandi namwe mugiramo uruhare bize biganira ku ngingo mubona zafasha abantu kungurana ibitekerezo. Uyu munsi rero tuje kubagezaho ikiganiro kigaruka ku ngingo yo kwibaza ko nyuma y'imyaka itagira ingano abanyarwanda batatanye, abanyarwanda batabasha kuba bahuriye mu gihugu cyabo bose bumva basangira ibyiza byacyo, bagerageza no gukemurira hamwe ibyo bibazo ariko nta n'umwe wumva ko abujijwe uburenganzira bwe. Imyaka irahita indi gataha ku buryo abantu bakomeje kwibaza batese byagenda gute kugira ngo baba bari ku butegetsi n'abandi batavuga rumwe nabo bazabashe kuba bahuriye muri icyo gihugu cyabo bose bakunda mu by'ukuri, ariko niba banahatanira ubutegetsi babuhatane nta n'umwe uhutajwe cyangwa uhohotewe, nta wongeye gucirwa ishyanga cyangwa ngo yumve ko ari ngombwa ko ajya kuba mu mahanga kubera ko yumva adafite umutekano usesuye. Iyi ngingo rero ni ingingo ngari ariko ntibyatubuza yuko uyu munsi tugira icyo tuyiganiraho n'umutumirwa, tukazagenda na nyuma tuyigarukaho dutumira n'abandi kugira ngo buri wese ayitangeho ibitekerezo uko abyumva. Uyu munsi rero tukaba dushimishijwe no kwakira ambasaderi Dr Anastase Gasana. Turagushuje, muraho murakomeye? Muraho cyane Jean Claude, murakomeye rwose. Turagushimira tuguha ikaze yuko muri iki kiganiro ubashije kwigomwa uyu mwanya aho uri muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, imirimo yindi ukaba uyigomwe muri iki gihe tugiye kumarana tugira ngo twumve ibitekerezo watanga ku ngingo nk'iyi. Ntibinatubuza yuko uretse no kugira ibindi tukubaza kuko uri umuntu navuga ufite CV, imibereho, ubunararibonye mu ngeri nyinshi ku buryo twagira icyo tukubaza kindi cyangwa tubariza n'abandi kubera ubuzima navuga bw'ubunararibonye wanyuzemo nk'umunyarwanda, nk'umunyapolitike. Ambasaderi Dr Anastase Gasana wabaye umwarimu muri Kaminuza y'u Rwanda, wabaye Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga n'Ubutwererane. Dr Anastase Gasana yanabaye Minisitiri muri Perezidansi ya Repubulika, wabaye ambasaderi w'u Rwanda muri Loni. Ubu ngubu ni wowe muyobozi mukuru, ni wowe perezida w'ishyaka Abasangizi. Ni ishyaka muvuga ko ari ishyaka rigamije gusangiza abanyarwanda bose ibyiza by'igihugu cyabo nta uhejwe. Mufite intera idasanzwe Dr, kuri iryo shyaka ryajya bari naho duhera. Murakoze cyane. Nibyo, mu ishyaka ryacu Democratic Rwanda Party DRP Abasangizi, nyine twaryise izina Abasangizi kubera ko turishyiraho mu 2013 twarebye ibibazo u Rwanda rufite by'ingutu, kuko ubundi ugiye gushyiraho ishyaka rya politiki uravuga uti se ndarishyiriraho iki kugira ngo rigiye gukora iki, rimarira iki igihugu n'abenegihugu bacyo. Noneho dushaka ibibazo kuko biremereye bituma ibintu bitagenda mu Rwanda. Dusanga ari ibintu bibiri, dusanga ari ukubura demokarasi mu gihugu, dusanga ari n'abantu kudashaka gusangira ibyiza by'igihugu birimo n'ubutegetsi bwacyo. Noneho rero nibwo ishyaka turyise ishyaka nyine ryo guharanira yuko u Rwanda ruba igihugu cyuje demokarasi kandi n'abanyarwanda bagasangira ibyiza by'igihugu birimo n'ubutegetsi bwa kiriya gihugu. Nuko rero iri jambo gusangira riradushimisha cyane, riri muri iki kiganiro. Gusangira ntako bisa, ariko rero nk'uko wabivuze utangira, ntabwo byoroshye kugira ngo abanyarwanda
basangire ibyiza by'igihugu cyabo birimo n'ubutegetsi bwacyo, kuko nicyo kibazo cyagiye iteka kibakoma mu nkokora buri gihe. Bagerageje kuba bajya hamwe kugira ngo babane neza, babane mu mahoro. Ubu rero muri iki gihe turimo, ibyo utubwiye uti ese abanyarwanda babigenza bate kugira ngo babashe, ari abari mu gihugu imbere, ari abari hanze, ubutegetsi buriho, abifuza ko imitegekere ihinduka mu Rwanda, abari muri opozisiyo, byagenda bite kugira ngo bazahurire hamwe, noneho bahurire bose mu gihugu cy'u Rwanda, basangire ubuyobozi bwacyo n'ibyiza byacyo byose, byagenda bite? Ubwo twari tukiri mu ntangiriro kugira ngo hari abasanzwe bakuzi ariko n'abatakuzi neza babanze bamenye, ugiye kubasangiza ibitekerezo burya ni ngombwa cyane. Nabaye nk'ubikomozaho siniriwe mbirambura, ariko ibihe wanyuzemo biriya byose mvuze muri make, wowe igikunze kukuza mu mutwe cyane ni iki? Ni kiriya gihe twagize cya politiki igendera ku mashyaka menshi mu Rwanda bwa mbere. Navuga ko yego na mbere habayeho politiki y'amashyaka menshi mu myaka ya za 59 60, ariko muri kiriya gihe kuva muri 1991 kugira 1994 cyabaye igihe gitoya cyane, gito ariko igihe kinini cyane cyuzuye ibintu byinshi binyuranye by'amateka menshi y'igihugu cyacu. Mbese nk'uko abafaransa babivuga, le pays a vécu intensément. Muri kiriya gihe cyo guhera mu kwezi kwa 7/1991 kugeza itariki 6 z'ukwa 4 1994. Icyo nakongeraho nuko urabona abanyarwanda bamaze imyaka 521 bayoborwa n'ubutegetsi bushingiye ku gitugu. Usanga rero iyo haje rero ikintu cyerekeranye na politiki ishingiye ku bitekerezo byinshi no ku mashyaka menshi, abanyarwanda bayifitiye inyota y'icyaka. Niyo mpamvu iyo haje ibintu byitwa amashyaka menshi babyitabira ku bwinshi kandi n'umutima mwiza, kubera icyo gihe bamaze kirekire cyane, kuva mu mwaka w'1500 bayoborwa n'ubutegetsi bw'igitugu kugeza uyu munsi. Urumva hari rero n'akantu kanyuzemo 1994 nyine kabahaye uburyo bwo kugira ngo babashe kugendera ku bitekerezo bya politiki mu buryo bwisanzuye. ari nayo mpamvu cyabaye igihe kidasanzwe. Ari nayo mpamvu na n'ubu ubona abantu amashyaka, usanga abantu bararema amashyaka ari benshi cyane. Hari abavuga ngo ni ibintu bibi, ariko burya si bibi, kuko byerekana inyota abanyarwanda bafite y'icyaka yo kugira ngo bagire demokarasi mu gihugu cyabo, bisanzure mu bitekerezo. Ntabwo ari bibi, igisigaye gusa ni ukuzashaka uburyo abantu bafatanya muri iyo politiki igendera ku mashyaka menshi, abahuje ibitekerezo bakabihuza nyine, none bagakora impuzamashyaka. Dr. Anastase Gasana, ubwo twari tukiri muri aka gace k'ikiganiro aho wibwira abantu, wadukurikiye hari uwavuga ati wowe uri mu babonye bwa nyuma Perezida Habyarimana n'abariya bandi bose bari muri iriya ndege bayiguyemo. Uzi ko abantu bakunze no kwiyitiranya bavuga bati bari bavuye mu mishyikirano, kandi mu by'ukuri by'imishyikirano byari byararangiye. Hari n'abajya bibwira ngo bari bavuye Arusha, kandi so bari bavuye. Ubundi n'abantu bakunze kujya impaka, iriya nama ubundi yari nama ki? Hari ahantu hari ihure n'iby'amasezerano, ko mu by'ukuri abantu bavuga ko byari byararangiye byaranasinyiwe. Iyo nama yari igamije iki? yavugiwemo iki aho ngaho? Inama yabereye i Dar es Salaam ntabwo ari Arusha, kandi ntabwo yari inama yo ku masezerano ya Arusha. Yari inama ku byerekeranye n'umutekano, ikibazo cy'umutekano mu Burundi, mu gihugu cy'u Burundi, no mu karere kose rusange. Ngewe rero nagiye i Dar es Salaam hari kuwa mbere itariki 4, njyana na mugenzi wanjye Minisitiri Munyazesa Faustin, Minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu. Twagiye kuwa mbere, turara tugeze i Dar es Salaam. Kuwa kabiri twagomba kugira inama na bagenzi bacu b'abaminisitiri bandi bo mu bindi bihugu byitabiriye iyo nama y'akarere. Urumva hari Tanzania, Kenya, Zambia,
Uganda n'ibindi bihugu byo mu karere. Noneho kuwa kabiri twagombaga rero kubonana na bagenzi bacu cyane cyane abatanzania kugira ngo tumenye neza uko inama izagenda. Noneho buri minisitiri w'ububanyi n'amahanga na bagenzi be bazanye, noneho abaperezida babo nibaza nabo bazababwire bati byagenze byagenze bityo. Noneho kuwa kabiri itariki 5 nibwo abakuru b'ibihugu bose baje nimugoroba kuwa kabiri itariki 5 tujya ku kibuga kubakira bose baraza. Noneho inama rero bose baraye i Dar es Salaam kubera ko inama yagomba kuba kuwa gatatu itariki 6 mu gitondo, yarangira bagataha. Ariko twebwe nge na Minisitiri Munyazesa n'abandi twagomba gutaha itariki 7 kuwa 4 kuko twagiye kuwa mbere mu ndege ya Air Rwanda, tugomba no kuyigarukamo kuwa 4 mu gitondo. Ntago rero byari biteganijwe yuko ngewe na Minisitiri Munyazesa w'ubutegetsi bw'igihugu nabo twari kumwe bandi, hari n'abandi basigaye nka Major Mageza wari diregiteri wa protokole wa perezida n'abandi. Ubwo rero inama irangiye ku itariki ya 6, abakuru b'ibihugu twese abaminisitiri b'ububanyi n'amahanga b'u Tanzania, Uganda n'abandi bo twagiye ku kibuga gusezera ku bakuru b'ibihugu, baragenda. Noneho twebwe dusubira mu hoteli kuko twagomba kuhava kuwa 4 itariki 7. Noneho rero mu gihe nijoro tumva twari tugiye twitegura twaravuye ku meza, nari mu cyumba cyanjye tugiye kuryama. Noneho minisitiri mugenzi wanjye Munyazesa niwe waje arankomangira, noneho ambwira yuko indege ya perezida wa Repubulika nabo na delegation bari kumwe yarashwe, abantu bayirashe igahanuka bakaba bitabye Imana. Bijya bivugwa, ariko wowe kubera ko wari uhari niwe wabivuga koko nk'umuntu wari wihibereye. Bivugwa yuko mu by'ukuri iyo nama yashoboraga no kuba yarangiye kare kandi n'abasubira mu bihugu byabo bakajyayo hakibona, ariko ko ngo hari uko byagenze hakaba ikintu kimeze nko kuyikerereza. Icyo kintu nawe ngira ngo wenda wumvise abantu bakivugaho, ni ukuri si ukuri, cyangwa hari impamvu zatumye indege ihaguruka ku mugoroba iri bugere mu kirere cy'u Rwanda bwije? Hari icyo wabibwiraho abantu ukurikije umwuka wabonaga w'uwo munsi mu nama n'amasaha yayo yo kurangira? Umwuka mu nama rwose ntabwo wari umwuka mubi, nta mwuka mubi wari uhari. Abaperezida bakoze inama nziza, nta mwuka mubi nabonye hagati y'abari bagize iyo nama. Inama irangiye bose baratashye, nta n'umwe waraye, buri muperezida wese yaratashye. Urumva yuko indege ya perezida wa Repubulika yageze i Kigali mu masaa 2:30. Urumva no kuvuga ko yari yavuye i Dar es Salaam wenda nko mu masaa 1. Urumva rero ko saa 1 za nimugoroba abantu bafite amajeti bagendera muri ziriya ndege zimeze nk'imyambi baba bakigenda, ntago baba bwabaye igicuku guhaguruka ahantu saa 12 cyangwa saa 1. Kandi ni nako byari biteganije yuko abakuru b'ibihugu bose nta n'umwe waraye, bose baratashye. Harabona numvise bavuga ngo perezida wa Repubulika ngo yasabye ngo perezida Mwenyi ngo kugira ngo arare ngo aramwangira. Ntabwo ari byo, kuko ntabwo umuntu asaba kurara. N'ubundi Tanzania ntabwo iba yaturihiye, nitwe tuba twirihiye ibyumba bya hoteli. Urumva rero ushatse no kongeraho umunsi wawongeraho kuko ni wowe wirihira. Naho bavuga yuko habaye ikintu kimeze nko gukurura inama ikarangira itinze, kandi yashoboraga kurangira bitageze mu kabwibwi, bitageze ku mugoroba cyane aho bwije. Hari icyo wabibwiraho abantu, kuko ni ibyagiye bivugwa, ntabwo twe tuzi ukuri, mwe mwarimu hari n'umwebwe mubizi. Ngewe numva igitekerezo cyanjye ngewe ngisangiye na Bideri. Urumva Bideri
Bideri anabizi kundusha kubera ko niwe wasemuriraga perezida, ni ukuvuga yabaga ari kumwe na perezida hagiye hose, ni uzi ibyo perezida Mwenyi na perezida Habyarimana bavuganaga. Ariko mu nama nawe wabashije kujyamo, wari urimo? Inama nari ndimo, ariko ndabara urumva iyo ukurikira ibyo mu nama. Ariko niba perezida wa Repubulika avuganye na Mwenyi bafite icyo bavuganye, we barimo bagenda, we ntabwo ubuze ibyo bavugana. Ariko warabyumvise yuko hari abavuze ngo habaye gukerereza inama? Narabyumvise, ariko ngewe numva ibitekerezo byanjye uko mbibona nka Bideri, uko Bideri yabisobanuriye mu kiganiro cye niko nanjye nabibonye. Ngewe mbona ibyo bintu byo kuvuga ngo abantu bakerereje inama ntabwo, ariko ngewe nabonye yari inama yabaye nk'uko yagombaga kuba nyine. Yafashe umunsi irangiye, abaperezida bose barataha, nta n'umwe waraye, mbese uko gahunda yari iteganyijwe niko yagenze. Hari n'abandi bavuga ngo nta n'ubwo iyo nama icyo yari yimirije, impamvu yayo nta n'ubwo yagaragaraga. Nabyo ngira ngo waba warabyumvise yuko abantu bavuga ngo n'ubundi by'iyo nama ntibyari bisobanutse, mbese abantu inyuma bakaba bahisha ikiyumvira igitekerezo cyo kuvuga ngo ubundi abantu bari bateguye iyo nama, aho ntibari bayiteguye, ari nko kugusha umutego kuri perezida Habyarimana. Ngira ngo warabyumvise. Warabyumvise. Hari akantu gato wabivuga noneho ngo twinjire mu kiganiro cyatumye ngutumira? Ngewe uko mbibona inama, urumva kiriya kibazo cy'u Burundi ntabwo umuntu yavuga ngo Burundi nta kibazo bwari bufite, bwari bugifite cy'ingutu kiremereye cyane. Urumva rero ikibazo cy'u Burundi cyari ikibazo kiremereye, ntabwo rero umuntu yavuga ngo wenda abantu baragihimbye. Ndumva rero bisanzwe kugira ngo batumize abakuru b'ibihugu banabonane na perezida mushya w'u Burundi, Ntaryamira wari umaze gusimbura perezida Ndadaye. Wenda na benshi bwari ubwa mbere, nako ni bose buriya bwari ubwa mbere babonanye, bamukeneyeho ko ababwira uko bimeze, twagufasha iki, bimeze bite. Nge numva ari inama yari ifite ishingiro, gusa nyine kubera ko yakurikiwe n'ibintu bibi by'ubwicanyi nka buriya, abantu bayibona batyo. Ariko nge nkeka yuko yari ifite ishingiro kugira ngo ibe, kandi n'icyatumye iterana nacyo cyari ikibazo kiremereye igihugu cy'u Burundi kandi kiremereye akarere kose k'ibiyaga bigari. Umbabarire, mu by'ukuri ni uko gutya abatubona, navuga abatubona bakabona yuko ari nkaho twicaranye bavuga bati rwose yagize amahirwe yo kubona ibihe bya kiragiye muri icyo gihe za 1994, rwose nadusangiza icyo yabazi. Ni byiza yuko tuticisha abantu amatsiko ku cyo wabasha kuba wasobanura, kuko hari n'undi wanakubwira ati ese mwaba mwarabashije kumenya impamvu batahanye mu ndege ya perezida w'u Rwanda kandi uw'u Burundi yari yaje mu yindi ye? Utwo ni utuntu twose abantu bagenda bibaza bati byagenze bite ko yashoboraga kwitahira mu ndege ye. Ariko ibyo ngibyo nta nubwo ari ibintu bivuga ngo byanze bikunze Dr. Anastase Gasana yamenye ibyo ari byo, gusa wenda hari akantu gato ubiziho, ubwo nako wakabwira abantu, kuko ni amateka kandi burya amateka avugwa n'abantu b'icyo gihe iyo hari icyo babashije kubimenyaho. Dr. Ntabwo nanjye sinamenye impamvu perezida w'u Burundi yajyanye na perezida wa Repubulika y'u Rwanda mu ndege imwe y'u Rwanda, kuko urumva buriya abaperezida bombi buriya barabivuganye. Umva yo mu gihe babivuganaga ntabwo ugenda ngo ujye kumva ibyo abaperezida bavuga. Iyo abaperezida bahagararanye mu kinyabupfura wigirayo kugira ngo utagaragaza ko wenda ushaka kumva ibyo bavuga, kandi nta nubwo aba ari ngombwa, ntibiba bikureba. Baba bafite uko bavugana, cyane cyane ko bo bari batanakeneye umusemuzi. Ariko
hari abavuze yuko ngo indege ya perezida Ntaryamira ngo itihutaga nk'iy'u Rwanda, ngo noneho bituma agenda mu y'u Rwanda, cyangwa se perezida Habyarimana na perezida Ntaryamira wenda yashaka ko bagira ikibazo bavugana by'umwihariko ku kibazo cy'u Burundi, wenda n'icyo yamufasha kugira ngo ibibazo bikemuke, nuko umuntu yabitwara. Ariko urumva na Bideri wahinduriraga perezida wa Repubulika indimi, icyo kintu nawe ntabwo akizi, kuko bavugana, yashobora kuvugana na perezida w'u Burundi mu rurimi rw'Ikinyarwanda cyangwa Ikirundi bumvikana. Ariko Icyongereza byo yabaga kuri ibyo perezida wa Repubulika y'u Rwanda avuganye na Museveni cyangwa se avuganye na Mwinyi, byose Bideri yabaga bikurikira ko niwe wabasemuriraga. Urakoze cyane rwose Dr. Anastase Gasana, yuko mu kiganiro nk'iki tugize amahirwe tukakubona, ngerageza nkareba n'ibyo abantu bakunze kwibaza kugira ngo ubibasangize, nicyo ababoneye izuba abandi ababashije kuba muri biriya bihe. Ni byiza rwose ko mubisangiza abantu. Ingingo rero tugiye kuganiraho niyo yatumye tumira kugira ngo uyiganirizeho abantu, niyo twinjiyemo. Icyakora ntibigutangaze ko hato na hato najya ngira utubazo tundi nkubaza. None mbere yo kureba niba imibanire y'abanyapolitike yashoboka ubwayo, abanyarwanda basanzwe bo twavuga ko imibanire yabo ari shyashya, ari nta kibazo. Kera abanyarwanda bari babanye bate? Abatwa, Abahutu, Abatutsi bari babanaga bubahana, basabana, nta wumva ko arusha undi ubumanzi, kuba icyatwa, ubuhangange, ubwenge, ububasha. Imibanire yabo uko yari imeze, noneho biraza kudufasha no kugira ngo ukomeze utubwire ubu ngubu babanye bate, bumva bareshya, bumva banganya uburenganzira muri byose mu gihugu. Aho niho twahera ukabibwira abantu muri make, noneho tugakomeza kugira ngo tuze kurangiza ikiganiro ugize icyo usangiza abantu kuri iriya ngingo yo kugira ngo mwebwe nko mu ishyaka ryanyu twumva uko mutekereza ku byakorwa kugira ngo abanyarwanda bumve ko bashobora kubana muri cya gihugu, baba bafite ubutegetsi, baba bashaka kubujyaho, n'ababuriho n'aho bavaho bagasimburwa n'abashaka kubujyaho, ku buryo ntawe uzongera kumva ko agomba kujya kubishyanga kubera ko yumva uburenganzira bwe buhungabanyijwe, cyane cyane umutekano we. Ambasaderi Dr. Anastase Gasana. Murakoze cyane. Erega buriya abantu benshi usanga batazi yuko u Rwanda twifuza twabuze, ni ukuvuga u Rwanda rwa bose, u Rwanda rwa twese, rwigeze kubaho kera, mbere y'imyaka 1500 mbere yaho. U Rwanda nk'urwo ngurwo, abanyarwanda, abatwa, Abahutu, Abatutsi babanye neza mu gihugu, nta uhohotera undi, nta ukorera undi urugomo, nta wica undi. Rwabayeho rero icyo gihe ku ngoma z'abami b'Abahutu. Abami b'Abahutu nibo bahanze ubutegetsi, imitegekere ishingiye ku bwami. Bamaze kuyihanga, noneho bashyiraho uko izajya ikora, bashyizeho iby'ingoma, mbese ibyerekeye n'imico ya cyami igenga ubutegetsi bwabo, byose babishyira ku murongo. Noneho ubwo butegetsi n'abo bami babwo mu byerekeranye no kwimuka no gutura mu Rwanda, uzi ko abaturage, mbese navuga gakondo bo mu Rwanda batahimukiye ni Abatwa. Nibo bari batuye, kuko rwari amashyamba atuwemo n'Abatwa, batunzwe no guhiga no gusarura ibyo babonye mu mashyamba. Noneho Abahutu nibo baje muri fenomene migratoire y'Afurika, nibo baje bahasanga Abatwa. Bo baza batema ishyamba, icyo bita gukonda, ari naho haturuka gakondo, bagakonda ishyamba,
noneho bagahinga bagatera imbuto bagahunika ibigega gutyo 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 noneho bashyiraho n'ubwo buryo n'iyo mitegekere yabo nyuma noneho muri iyo fenomene migratoire ya Afurika kuko ibyo ntibyabaye mu Rwanda gusa byabaye no mu bihugu byose si no muri Afurika gusa no mu bindi bihugu byo ku isi noneho abatutsi nabo baza bahabasanga bahageze abami b'abahutu icyo bakoze bakiriye abatutsi bahabasanze nk'abavandimwe b'abanyafurika nkabo barabakira babafasha gutura mbese haba imibanire myiza hagati kuko abami b'abahutu n'abantu babo ntabwo babagiriye hostilité ngo wenda bo baze abandi babarwanye kuko iyo bigenda bityo haba harabaye Hutuland na Tutsiland haba harabaye igice gituwemo n'abahutu n'igice gituwemo n'abatutsi kubera ko barwanye none umwaka akavuga ati umwaka ajya hariya undi akajya hariya hirya ariko kuko babakiriye habaye ikintu cyo gusabana naho havuye biriya nasanze nawe wasanze ukiri muto nawe ukiri muto warabisanze n'ubiriho byo guturana uruvangitirane hagati y'abanyarwanda kuriya guturana uruvangitirane mu gifaransa bita peri-meri hirya hino ku misozi y'u Rwanda naho byaturutse ni umurage mwiza mbona mwiza jewe twasigiwe u Rwanda n'abanyarwanda twasigiwe n'abami b'abahutu kuko niyo yari imitekerereze yabo niko bo babibonaga noneho bigeze mu mwaka w'1500 nibwo rero abami b'abatutsi kuko abahutu ntabwo bigeze bategeka abatutsi ngo mugomba kuyoboka abami bacu nabo bashobora kwishyiraho ababo bakiyoruganiza hagati yabo ibyo kuri bo ntacyo byari bibatwaye ariko noneho nyuma mu guhera mu 1500 nibwo abami b'abatutsi barangajwe imbere cyane cyane umwami witwaga Ndoli Ruganzu Ndoli nibwo bafashe gahunda yo kwica abami b'abahutu kubasahura ibyabo no kugira abahutu babo no kugira abahutu abacakara babo ku ntangiriro u Rwanda bavuga yuko rwari u Rwanda rwa Gasabo ruhere harya muri za Gikomero nibyo nzi ko n'Igikomero ariho ukomoka wenda biragira ari cyo uri umuntu w'umushakashatsi nibyo uvuga nuko wagiye ugerageza nabyo kubicukumbura nibyo u Rwanda rwahereye ni ibyo ngibyo kuko mu Rwanda rwa Gasabo ni hariya nawe uvuka ni hariya mvuka umwami wo mu Rwanda rwa Gasabo yitwaga Nkuba ya Nyabakonjo niwe wari umwami icyicaro cye kiri Gasabo nyine noneho abami b'abatutsi baramwica barahafata bikomeza bityo ni nkuko mbese n'umwami Mashira ujya wumva mu Nduga burya icyicaro cye cy'umwami Mashira cyari i Nyanza noneho nawe baramwica abami b'abatutsi baramwica barahafata nuko byagenze hirya no hino mu gihugu mu buryo ariko ugasanga nk'iyo konfuri y'abami b'abahutu kwicwa n'abami b'abatutsi cyangwa se abami b'abatutsi kwica abami b'abahutu byabaye ibintu mbese navuga nk'ikintu cy'umuvumo cyatangiye amakimbirane konfuri hagati y'abahutu n'abatutsi kuva icyo gihe kandi urebye mu by'ukuri bitari ngombwa kuko hari abo tujya tubiganira noneho bakavuga bati batari ko bati hari abatutsi bamwe tujya tubiganira bakavuga ati abatutsi twari dukeneye kwagura u Rwanda ndavuga ndetse wakwagura igihugu urimo wica abandi bene gihugu ahubwo kuri uburimo ukiraga umurage mubi kuko iyo urimo wica bene bihugu ibyo waba ukora byose uvuga ngo ni byiza uri mu gihe urimo wica bene gihugu nkawe ubuha igihugu umurage mubi Dr. mu myaka ya kera nk'iyo ngiyo no hirya no hino haba ku mugabane wa Afurika ndetse no ku yindi migabane y'isi naho hari ibyo bintu mu gifaransa bita conquête ibintu byo kwigarurira andi mahanga n'iki ni buri bihe bigira ibintu bibaho by'ubwo buryo ntago ari umwihariko w'u Rwanda umuntu siko yavuga ariko mu Rwanda si uko byari bimeze
si uko byari bimeze kuko wasangaga ari umugambi wo kwica abantu bo mu bundi bwoko kubera ko ari ubwoko bundi. None se nk'iyo ugiye kwica umuntu, umwami mugenzi wawe, mwarashyingiranye ni ba mwana wawe, ukamubwira uti nzaza kugusura, bimeze nka visite ofisiyeri, ariko ukagenda mu myenda yawe witwaje inkota, noneho mwaza kwicara mwicaye mwe muganira, muryamwa, munywa inzoga, muhiga, muganira, mwishimye, ukaza noneho ya visite yawe igahinduka igitero. Urumva ibyo ari ibintu? Ntabwo ari ibintu bene ibyo ngibyo. Uri gukomoza ku byabaye ku mwami Mashira mu Nduga ku Babanda? Nk'ibyabaye ku mwami Mashira n'abandi abenshi bagiye bicwa muri ubwo buryo. Rero ugasanga ntabwo ari byiza kwica umuntu umuziza ubwoko bwe, ushaka no kumusahura, ugendwa no gusahura ibye no kwigarurira ibintu bye. Urumva iyo motivation, ubwo bushake buba bushingiye ku bintu bibi, biba bishingiye ku bugome, biba bishingiye no ku busambo cyangwa se ubusahuzi. Ibyo rero nta mpamvu yo kugira ngo bigende bityo. Kandi hari n'ibindi bihugu duturanye ibyo ntibyabaye, nko muri Kongo cyangwa muri Uganda. Ba mwami nabo barahari, abami b'abahutu muri Kongo baracyahari. Noneho niyo umanutse ukajya za Zambia n'ahandi hose, uzabaza abantu baba muri Zambia iyo ngiyo na za Zimbabwe, ukamanuka ukagera muri Afrique du Sud, abami barahari, babita mwami. No mu Bugande na n'ubu barahari, Abagande bafite umwami wabo kugeza na n'ubu. Donc yari system y'abantu bo muri zone Bantu, wasanga bafite bakreye iyo institution yitwa ubwami, ikora neza kandi yakomeje gukora neza kugeza n'ubu muri Kongo cyangwa se no muri Tanzania. Ntabwo ari uko byagenze. Donc ufashe n'ibihugu bidukikije siko byagenze. Ariko reba noneho umurage mubi byadusigiye, kuko iyo ibyo bintu bitaza kuba, ubwami bugakorera abanyarwanda neza, bugafata abanyarwanda bose kimwe, bukabafata nk'abene igihugu cy'u Rwanda, ntabwo 59 iba yarabaye. Ndibuka yuko mu mateka abantu babwiye umwami Rwabugiri, wenda aribo duheraho wa bugufi, baramubwira bati abahutu barimo baritotomba, barinuba yuko birirwa bahingira abatutsi, bo bakabura igihe cyo kwihingira no guhingira ingo zabo no gukorera ingo zabo n'iki. Noneho umwami Rwabugiri arabasubiza ngo mugende mubwire abo bahutu ngo bajye bahingira abatutsi ku manywa, bo bihingire nijoro. Donc urumva igisubizo nk'icyo uzabisanga mu gitabo n'ubushakashatsi. Ibyo ntabwo ari amagambo, ni ibintu byavuye mu bushakashatsi bwakozwe na Vansina, yari umushakashatsi, kandi igitabo cye cyasohotse ku ngoma ya cyami, ntabwo cyasohotse ku ngoma ya Repubulika, ni icya kera. Ni ibintu rero by'ubushakashatsi bitari inkuru abantu babara, ni ibintu byaturutse mu bushakashatsi. Rero ukumva nk'umwami nk'uvuga atyo, ugasanga si umwami w'abanyarwanda bose, ugasanga ibibazo nk'ibyo rero nibyo byagiye bikurura ibindi bibazo, noneho biza kubyara 59. Hari ikintu wavuze ugikomozaho kandi uvuga ko ukibona nk'ikintu cyiza mu mibereho y'abanyarwanda. Wavuze uti abanyarwanda ntabwo bagize gutya ngo bikore, ngo bahereye ku bwoko bwabo buri bwoko bube mu gace kamwe, ko babanye bakivanga. Ukavuga uti ni ikintu cyiza, kandi koko ni ikintu cyiza ku bantu basangiye igihugu, ku bantu bafite ubwenegihugu bumwe, kuba babana batironda ku bijyanye n'imiturire. Ndetse washakaga kwerekana yuko byatumye bagira n'uko babana neza. Ubwo rero niho ngira ngo numve, uretse iyo mitegekere unenze, ariko noneho imibanire y'abanyarwanda kuva kera uko yari imeze, imibanire yabo hagati y'aya moko atatu abantu bavuga, y'abahutu, y'abatwa, y'abatutsi, uko bari babanye,
uko barebanaga, uko niba barubahanaga, niba nta kunenana, niba nta wumvaga yararushaga undi ubumanzi, ibyo kumva ko bamwe bashobora kuba bafite ubushobozi cyangwa ubwenge kurusha abandi bakabyibwira gutyo. Hari icyo wabivugaho? Ibyo ntibyariho, bumvaga bose barebana nk'abana b'u Rwanda. Iby'ubutegetsi byo twabyumvise, kuko hari abumvaga yuko ubutegetsi ari ubwabo icyo gihe kera. Ibyo ubutegetsi nyine bwabyaye icyo bwabyaye, kubera ko bwakoze umurimo mubi wo gucakaza abanyarwanda bo mu bwoko bw'abahutu, ndetse nk'uko bigaragara mu mibanire y'abanyarwanda, abatutsi n'abahutu, imibanire ntabwo yari myiza, kuko byonyine kugeza muri 59 mbere abatutsi banenaga abahutu n'abatwa. Donc urumva se mu gihe abantu banenana badashobora gusangira ibiribwa, badashobora gusangira ibinyobwa, hanyuma abahutu bo ntibanenaga abatwa se? Urumva nyine ubwo nyine buri muntu wese yashaka guwanena noneho. Ariko urumva abatutsi bo banenaga bombi, banenaga abahutu n'abatwa. Donc urumva rero iyo nta mibanire, uretse ubwo wavuga ko hari imibanire myiza, ntayo. Wenda naguha nk'urugero rutari rwa kure. Ariko ubwo si ugukabya kuvuga ko abatutsi banenaga abahutu, wenda bashobora kuba barumvaga ko ku bijyanye n'imiyoborere wenda bo imiyoborere ari iyabo, ariko byari bigeze se naho umuntu yabigereranya nk'uko abanyarwanda bandi bo mu bwoko bw'abatutsi n'abahutu uko banenaga abatwa, wabigereranya nk'uko ushaka kuvuga ngo abatutsi banenaga abahutu. Icyo kigereranyo nticyaba harimo intera ikabije? Ntabwo intera hari ubwo ari zimwe se? Zari zimwe rwose. Wenda reka nguhe urugero rwa bugufi. Natanga urugero kuri Balthazar Bicamumpaka, wari wo mu Ruhengeri, wabaye minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu, akaba na perezida w'inteko ishinga amategeko kuri leta ya Kayibanda. Naguha urugero kuri perezida Mbonyumutwa, wabaye perezida w'agateganyo wa Repubulika y'u Rwanda muri 61. Burya bahoze ari abafureri bombi. Noneho mu gihe bari abafureri, ubwo n'urugero nguha gusa rumwe mu zindi nyinshi cyane. Bahoze ari abafureri, noneho mu gihe bari abafureri bo babajyana kurira mu gikoni, kubera ko batashobora gusangira n'abafureri n'abagenzi babo b'abafureri b'abatutsi muri refectoire. Bageze aho iri soso bari revolta, babivamo bajya muri politiki. Ubwo n'urugero nguhaye rw'abantu normal batakagombye gukora ibintu ibyo bintu bitagombye kuba, ariko kwereka yuko ari uko byari bimeze. Urumva rero ntabwo ari umugani cyangwa ukundi, ni ibintu byariho birazwi. Hariho n'umuntu w'Ikayonza wigeze kuntekerereza ibyamubayeho. yarahungutse nyuma ya 1994. Noneho iwabona Kayonza twaraganiriye, noneho ambwira ibyakera nyine. Yari yahungiye Uganda nawe ari mu batahutse. Noneho ambwira yuko kera nyine akiri mu Rwanda yari afite inka, noneho ngo yigeze kubaga ikimasa. Yamwe ko yigeze kubaga ikimasa, yishimye, yari yishimye, abaga ikimasa kugira ngo kirye ikimasa nyine, ashaka n'inzoga y'urwagwa. Noneho atumira abahutu, araza barasangira icyo kimasa, barasangira. Barangije abatutsi bagenzi be bene wabo baramuca, ati baransha, baravuga ntibazongera gusangira nanjye kuko nasangiye n'abahutu. Ati ibyo byambayeho yewe, ubwo yambwira ko ari ibintu byamubayeho, abishushanyiriza, arabigutekereza nyine nk'ibintu byamubayeho, akabigutekereza ati
byari ibintu ntabwo byari ibintu byiza kunena abandi banyarwanda, ariko nk'ibi byambayeho ngewe nasangiye nabo, ariko byamviriyemo gucibwa n'umuryango n'abagenzi banjye n'abandi bose bavuga ngo ngo nasangiye n'abahutu ngo no. Ibyo ngibyo watangagaho ingero ntabwo byaragabanutse niko umuntu yavuga, kuko bageze n'ubwo bashakana, yewe hari n'ababyirutse batabona abantu barebana muri izo ndorerwamo z'amoko, abantu bagakura babana n'abantu batibajije ibibazo kuri ibyo bintu byo kuvuga ngo uriya ni igiki uriya ni igiki. Ibyo nabyo hari abantu babayeho mu buzima nk'ubwo ngubwo mu banyarwanda rwose, kugeza aho hongeye kuba ariya makuba abantu bongera kubyibazaho. Ariko mu by'ukuri hari igihe cyabaye ibyo watangagaho ingero biragabanuka, siko byagenze. Hari naho hatumye n'abantu bashakana, ari nayo mpamvu n'abantu bajya bavuga ko abanyarwanda benshi bashobora no kuba bavuka rwose ku gushakana kw'abantu batanahuje ubwoko, kandi ibyo kaba nta n'ikibazo na gitoya kirimo, ahubwo abantu bakabibona nk'ibintu byiza. Nyuma ya 59 nyine byarahindutse, ariko mbere ya 59 ntabwo uko byari bimeze. Byari bimeze nk'uko nabikubwiye, nk'uko nuriya muvandimwe w'umunyarwanda niba anyumva ndamushuhuje w'Ikayonza yabintekereje, nuko byari bimeze mbere 59, ariko nyuma ya 59 kubera ko nyine ubutegetsi bwafashwe n'abanyarwanda bo mu bwoko bw'abahutu, ibintu byahise bihinduka. Nge mbona ni icyo cyagiye kibitera. Ariko nubwo ibintu byagiye bihinduka nyine gahoro gahoro, kugeza igihe nawe wabisangiye n'abandi bose natwe twabikuriyemo dutyo. Ariko si ukuvuga yuko hagati y'umwaka w'1500 n'igihumbi kimwe 1959 icyo kibazo cya rasizime cyo kunena kitari gihari. Ariko inyuma byagiye bigabanuka, ariko uzarebe na n'ubu ngubu izo tendance zirimo ziragaruka. Kugira ngo uzajye ubimenya nk'umunyamakuru, ujye urebera burya ikintu cyose cyabaye mu mateka gisiga ibisigisigi, kandi ibyo bisigisigi bisigara mu magambo. Nk'ubu hari ijambo bita kwandura, bavuga ngo kanaka yaranduye mu Rwanda, n'ibyo bakuri ngo kanaka yaranduye, bishaka kuvuga ngo yashingiwe mu bahutu. Donc iyo ni vocabulaire iriho mu ivugwa mu Rwanda. Wenda kuva nk'umukobwa bati umukobwa runaka, wenda bati speciosa yaranduye, donc ubwo bikaba bivuga ngo yashingiwe mu bahutu. Abahungu b'abatutsi bo rwose nta nubwo bagerageza, rwose ntabwo nta no kubitekereza, kuvuga ngo agiye gushaka umukobwa w'umuhutukazi bashyingiranwe, nta nubwo yabitekereza rwose, ntibishoboka. Twigeze kugira ikiganiro kuri Facebook kuri iki kibazo cyerekeranye gisa n'iki, ariko bavuga kugerekeranye n'ubumwe n'ubwiyunge bw'abanyarwanda. Noneho harimo umuntu umwe waduhaye ubuhamya, ubona ko ari umuntu w'umunyakuri ugenzwa, mbese umwubatsi w'u Rwanda twifuza rw'uyu munsi n'ejo bundi. Yaratuhaye ubuhamya, avuga amazina ye, aravuga ati nge nabaye muri ARG ni Association des étudiants rescapés du génocide. Nari ndimo ndi umunyeshuri. Ati badukoreshaga inama z'umwihariko twebwe, bakatubwira ngo abakobwa b'abatutsikazi, ngo niko FPR yababwiraga, ngo abakobwa b'abatutsikazi bazajya bakundana n'abahungu b'abahutu, ngo mujye mubigisha, mubabuze ibyo bintu, ngo nibabangira mwensiste cyane, ngo nibakomeza kubangira noneho mukore menace ku muhungu, ngo dukore menace ku muhungu kugeza igihe iyo relationship iviriyeho, ngo ariko ntimugatume
izo relationships zidevelopa. Atese nk'iyo turi abajene gutya bakatwigisha ibintu nk'ibyo, ubwo ubumwe n'ubwiyunge bw'abanyarwanda buba buri hiye. Icyo ni ikibazo kirimo na n'ubu. Umbabarire nguce mu ijambo, kuko uko ubisobanuye gutyo uraganisha ikibazo nyine ku bantu bo hejuru bafata ibyemezo. Umuntu yashatse yavuga yuko ari n'abantu bake bafite ibitekerezo nk'ibyo wowe ubibonaho, ariko mu by'ukuri noneho urubyiruko cyangwa se n'abandi banyarwanda bakuru, sinzi niba wavuga yuko babyumva gutyo. Nge hari urundi rugero rwiza noneho nabashije kumenya kandi mbyiyumvira n'amatwi yanjye bivugwa n'uwakoze igikorwa cyo kugira ngo noneho nawe mu by'ukuri ari uwarokotse jenoside yakorewe Abatutsi, noneho ashyiraho ishyirahamwe kandi nawe yiga muri kaminuza, aravuga ati ndabibona nshatse najya nanjye muri ririya shyirahamwe rifasha riha ibyangombwa byose nkenerwa ku kubarokotse. Ariko noneho yiyemeza gushyiraho ishyirahamwe rihuza abarokotse n'abandi badafatwa gutyo, n'abandi basa nk'aho bo badafite ayo mahirwe yo guhabwa ibyiza abandi babona, kandi ari uwarokotse arahari rwose. Si ngombwa ko muvuga gutya, ariko nzagira n'ubwo mutumira anabyivugira. Ariko urumva ko sinzi niba wavuga ko abanyarwanda bafite uwo mutima wo kumva ko bose ari abana b'u Rwanda, badakwiye kujya muri ibyo bintu byo kurebana mu ndorerwamo zishobora gutuma basa nk'aho hari imipaka hagati yabo n'abandi. Abanyarwanda babona ko bose amoko bavamo ayo yose nta kibabuza ko bibona nk'abana b'u Rwanda. Sibo benshi se Dr. Nicyo kintu ngira ngo twumvikane, kuko byaba ari ikibazo gikomeye babaye atari bo benshi. Niba ibyo watangagaho ingero bibabaje ari iby'abantu bake, yego nabyo biba biteye impungenge, ariko noneho hakaba icyizere cy'uko nibura benshi bo babona nta mipaka cyangwa se kwigizanyayo hagati y'abana b'u Rwanda bikwiye kubaho. Wabivuga iki Dr.? Ariko se nizeye ko wumvise ko ari politiki ya leta, kuko uriya wari muri ARG uko yabidusobanuriye, ni abantu bo muri FPR baza kubaha izo konferanse z'umwihariko w'indobanure yabo. None se urumva atari politiki ya leta? Urumva rero iyo bibaye politiki ya leta rero biba bibi cyane. Ubundi leta niyo igomba gutanga orientation zo kugira ngo abantu babane neza, ariko mu gihe ibivuga ibeshya, noneho derrière le rideau, inyuma ikajya gukora ibitandukanye n'ibyo, urumva yuko igihugu ntaho kiba kigana. Urumva ko n'uriya waduhaye buriya buhamya arabigaya. Ni umuntu wacitse ku icumu rya jenoside yakorewe Abatutsi, ariko arabigaya, abona atari byiza. Hari n'abandi babigaya, ariko leta yo irabishyigikiye mu mayeri, ibeshya ko itabishyigikiye mu magambo, ariko mu bikorwa akaba ari bikora. Hanyuma se politike nk'iyo ngiyo ishobora gufasha abantu bumva bafite ubutegetsi mu ntoki? Politike nk'iyo ngiyo uri gusobanura unanenga, utekereza ko ishobora kugira icyo ifasha abantu mu butegetsi, cyangwa ahubwo ishobora uretse no kuba yateza ibibazo mu benegihugu, ariko hari ikintu utekereza yafashaho se abafite ubutegetsi wenda mu kuburambaho, cyangwa ikindi kubera iki ibintu byakorwa gutyo? Abantu babikora gutyo hari inyungu, cyangwa ni ukwibeshya, cyangwa ni iki? Wowe ukoze isesengura nk'umuntu witegereza kuva kera. Usanga ikibitera nuko mu by'ukuri navuga yuko FPR impamvu ikora kuriya ntabwo ari ishyaka rya politiki. Ubundi ishyaka rya politiki, nta shyaka rya politiki rikora kuriya, ntibishoboka. Kuko ubundi ishyaka rya politiki uko rikora riba riguyaguye abaturage,
ribafata neza kuko riba ribategerejemo ibintu bine bikurikira. Icya mbere riba ribashakamo abayoboke, icya kabiri riba ribashakamo imisanzu, icya gatatu riba ribashakamo amajwi mu matora, icya kane riba ribashakamo sondage d'opinion nziza kugira ngo barivuge neza, noneho nihaba sondage d'opinion rihore rifite amajwi menshi muri rubanda. Ubundi ishyaka rya politike riruhatana ibyo bintu ko ari bine, noneho bigatuma iteka rifata abaturage neza kugira ngo ibyo bintu ko ari bine rihore ribironka kandi ribihawe n'abaturage. Ariko FPR yo rero kubera ko atari ishyaka rya politike nta gatsiko k'amabandi nk'uko Evode yabivuze, mbese c'est une organisation terroriste et criminelle ikoresha iterabwoba n'ubwicanyi kugira ngo abantu bayiyoboke. Ubutegetsi twavuga ko ari ubutegetsi burangajwe imbere na FPR Inkotanyi bwagiyeho muri Nyakanga 94 bamaze gutsinda intambara. Uri mu bavuze muti reka dufatanye n'aba banyarwanda bene wacu turebe yuko igihugu cyari cyaraguye mu manga abanyarwanda bakongera bakabana bafatanyije. Kugeza muri 2003 ubwo wafataga icyemezo uri muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ugafata icyemezo cyo kudasubira mu Rwanda, ariko muri iyo myaka hafi 10 urumva yuko nawe ubwo butegetsi wari uburimo. Niyo mpamvu nari mvuze nti uwabadukurikiye akavuga ati kuki ari kuba bita kuriya kandi yarabashije kuba yarakoranaga nabo imyaka hafi 10, ibyo ari kuba ayo magambo akomeye ari kubita amabandi abaterori, ugeze no kurya ku jambo rya terroriste. Urumva ko ryatangiye nyuma y'2003 umaze kubasezerera, cyangwa urumva ari ikibazo abantu bakwibaza Dr. Mwumvise ukoresha amagambo akomeye nkayo ngayo? Ayo magambo akomeye tugomba kuyakoresha kuko niko kuri, kandi ibi bigaragaza nabyo birahari. Bakubaza bati byatangiye ryari, ubabona gutyo kuva ryari, kuva uvuye mu butegetsi cyangwa na mbere yaho? Na mbere yaho byari ibintu biriho. Urumva twebwe abari mu mashyaka ya opposition ya kiriya gihe twagerageje kurenga ibintu bimwe na bimwe kugira ngo duhe igihugu cyacu chance zo kuba zava muri kiriya gihugu. Turabona tuti reka turenge ibibazo biri byacu personnel cyangwa se ibibazo by'ubwoko dukomokamo, tubirenge nk'abanyapolitike, tugerageze gukorana n'abandi banyarwanda, turebe yuko havamo ikintu kizima cyabasha gukura u Rwanda ahabi rwaguye naho ruri ubu ngubu. Nuko twatekerezaga. Noneho amasezerano yarusha uzi ko nayo yakomeje, kandi umenye ko iriya guverinoma yagiyeho mu kwezi kwa 7, ntabwo ariko abantu bo muri FPR bayishakaga, kuko uko yagiyeho hakurikijwe amasezerano yarusha. Wenda nko mu ishyaka ryanjye nari ndimo MDR, twari dufite ministeri enye: ministeri y'intebe, y'ububanyi n'amahanga, y'uburezi n'iya information y'itangazamakuru. Nizo twagumanye. Nuko nabaye ministeri w'ububanyi n'amahanga, nuko twagumanye izo za ministeri uko ari enye ushyizemo na ministeri y'intebe. Ariko amahanga niyo yabategetse ngo mugomba bo bashaka kubikora ukundi, twashobora no kutajyamo. Noneho natwe nabo banyamahanga twumvaga ko hari ukuntu bizakora. Bore bavuze bo bumvise abanyamahanga babitsimarayeho, avuga okay nibaze. Ariko tumaze kugira ngo bo bakajya bagira indi leta parallele y'imbangikane ku ruhande. Byadufasha umwanya kubibona kuko bazi guhisha cyane amabi bakora, ariko nyuma twagiye tubibona, umuntu akagenda abibona hano, ubibona hariya, ukitegereza ukareba, noneho kugeza igihe wibaza. Ngewe nageze aho nibaza, hari aho nageze ndibaza, ariko aba bantu iki gihugu bagishakira iki? Hari aho wagezaga ukibaza icyo bashakira u Rwanda kikakuyobera kandi nawe uri muri guverinoma.
ukabona ntukibone kuko wabonaga bakora ibintu the opposite y'ibyo umuntu yakagombye gukora cyangwa se ibyo wari utegereje. urugero rufatika kugira ngo abantu bumve icyo ushaka kuvuga neza. Urugero nko wenda naguha urugero nko kuba barateye Kongo muri 1996 ariko bagatera Kongo kurya yatewe mu 1996. Perezida Bizimungu ntacyo abiziho, nanjye minisitiri w'ububanyi n'amahanga ntacyo tubiziho. Twabyumvise muri radio mu gitondo nk'abandi bose. Urwo ni urugero, hari n'izindi nyinshi ntabwo nazibara mu zirangiye. Ni urugero rukomeye utanze kuko nk'igihe uri minisitiri w'ububanyi n'amahanga, nk'igihe uhagarariye u Rwanda muri Loni, ku kibazo nk'icyo kugira ngo babikubaze uko usubiza biba byoroshye kuko wagiye ukibazwa. Ntabwo biba byoroshye, ariko muri leta z'ibitugu nka ziriya ya FPR kimwe n'izisa nayo, iyo uri muri leta uvuga ibyo leta yagutumye, ntabwo uvuga ibitekerezo byawe bwite cyangwa se opinion yawe. Ubu rero leta FPR yatanze umurongo, yavuze ibigomba kuvugwa ibivugwa n'ibitavugwa n'uburyo bigomba kuvugwa. Ntacyo ushobora kongeraho, nta n'icyo ushobora kugabanyaho, biba ari uko ihagaze. Ngira ngo wenda naguha nk'urugero rwa bugufi wabonye wakurikiye uriya minisitiri minisiteri y'ububanyi n'amahanga Nduhungirehe, uribuka bamwirukana ku murimo wa Minister of State, minisitiri wungirije w'ububanyi n'amahanga. Uruko ko bavuze ngo ibyo yanditse muri Twitter ngo ibitajyanye ngo nuko guverinoma na politiki ya guverinoma. Uribuka ko yavuze yuko atabona impamvu umuntu wese watakaje ufite uwe wishwe muri 1994 ntabona impamvu atamwibuka ngo amuzirikane, amukorera ikiriyo, yibuke, amusengera, agira mbese ibintu nk'ibyo ngibyo. Ariko wabonye ko ni ibintu byanditse, ni ibaruwa imusezerera warayibonye ivuga yuko yihaye kuvuga ibintu atatumwe na guverinoma, kuko ntabwo ariyo politiki ya guverinoma. Politiki ya guverinoma ni uko hibukwa jenoside yakorewe abatutsi gusa. Igice cya kabiri cy'iki kiganiro ari nacyo ahanini gikubiyemo ingingo y'ibanze yatumye dutumira Dr Anastase Gasana, turakibagezaho mu gihe kitarambiranye, ntikibacike.